Ahubwo wowe ni iyihe migambi ufite? Nguhaye gasopo, uramenya utanyitambika. Ukagira inkuru. Ahubwo wowe nguhaye gasopo, umunsi wanyitambitse uzabona. Kandi mpagarara hejuru nk'akanya gukorera akazi kanjye. Icyo ushobora gukora. Uraseka. Teta, uri gukirigita inkuba. Wowe uri gukirigita intare noneho. Uyu ni urutoki. Reka tubirebe. Uyu ni urutoki. Reka tubirebe. Ubona inyama y'intare. Waswahili wanasema kwamba machari walicheza hanyuma aririmba, numva cyangwa ukumva nyine urimo kunzamuka mugihe wumva urimo kubyuka, kumbi wari wicaye aha ngaha. Fabi, wakitunze, wakitunze. Ese uje kuneza Ni mukuru ngombwa wawe? Promesse basi. Promesse bwoko ki? Isezerano ko nyine igihe icyo ari cyo cyose bizaba bizongera bigasubikwa bya burundu. Ntabwo byakunda, biriya bintu twabanye murabizi. Ibintu byacu byararangiye, ntabwo twabisubiramo, birarangiye. Mfite umugore, urumva? None se njye nta ndi umugabo? Ntabwo umugabo, ariko byararangiye, njye narubatse. Ariko byakongera bibaho. Gute se? Sinabona uburyo umugore wawe yirirwa agutesha umutwe. Biriya bizarangira, biriya bizarangira. Kandi nyamara mba ndi kukubwira ikitazi, njye ni umuvandimwe wanjye, ndamuzi. Bizarangira he? Ngaho reba aho ugeze nijoro, kurara ugenda mu ijoro ryose wananiwe gusinzira, ariko nyamara buriya ntabwo uhituza, sibyo? Niba usanzwe ufashe gutukamira n'ibyagenwe. Ariko yaguhaye iki? Reka jya kuryama, genda. Bava se hano wahageze. Manuka, urahita ugera aho igwa nyine, umuhanda umwe utambika n'undi uzamuka, uracamo w'ibumoso rero nka metero 20 iburyo hose ukuntu bicara ni yego. Uba winjiyemo kaka kaburimbo, hari agakaburimbo. Agakabiri washyashya uri gukora. Uhagarara aho, reka nze mufate, mugende muyobore uyu muntu. Bamuyobore wowe ukina. Genda urebe umuntu uriyo nyine uri kumubona ngo niwe ushaka. Uwo ni ugiye gukina, uwo wundi. Wowe utarakina. Iyi ni rago. Niyo mpamvu biri seri ni rabero. Bayita Sentoni. Ikora iki? Ivura amantuza, umuntu ufite ikibazo cyo guhumeka. Bayita Sentoni nyine, ufite nk'utuntu tw'utugiripe, utuntu nk'utwo. Ivura ama infection yo mu gitsina gabo. Igitsina cyawe cyoba mu mazuru. Mwari turi basezeye. Umwana w'i Kigali se wa? Nanjye ibyo uzi. Kizira gukubise. Musiza ava. Sava. Uri gukora iki uyu munsi? Baje gukina piyo. Ariko hano hari igipuri, hari multiprise. Taporodinga sha se yacu nawe yageze he? Zana tepi, zana tepi. Bitewe. Ngo ni mubi cyane. Narangira nziza telefone twayikoresha. Kandi ni ahantu hose yatujya twajyanye, no kwa Kere yaratwirukanishije, mu gahinda kariza aratwirukanisha. Ngo mfite igitekerezo sha. Ngo mwicaye no kumuragira. Nawe Vanessa ararangiye mpaye, uriya mujene ikintu aturusha akora filime zikarangira. Ntabwo yarangiye. Yako yari yarangiye irarangira. Ntabwo yarangiye. Vanessa yakoze iki final yararangiye, Vanessa ararangiye. Umwanya muhagarare tuwukore. Ariko we nta filime rimwe urakora, nta filime rimwe urakora mu buzima Bajya bwawe. bakundana. Niwe director. Ibibazo ari kubaza. Rwe. Ongera turebe. Mwabonye housekeeper. Ngo stay tuned, more people mutegereje housekeeper. Uyishaka, inama namugira, yashaka telefone akayikirana, twakuye cameraman nkaraya rimwe ryonyine. Ndi kuri biri live on YouTube. Niba ari indaya. Mfasha ndahiriwe. Live on YouTube. You see the vibe, they kiss. Iyo farashi noneho ra.